ibitangazamakuru bitandukanye byo ku isi yose bikomeje gutangaza inkuru y'uyu mugabo ikomeje guca ibintu. Umugabo ngo wari icyamanye n'abagore 400 mu gihe gitoya cyane, bose akabambura ubusa. Baritazari ingunga ni muntu ki? Yari icyamanye n'aba bagore bahuriye he? Hanyuma bano bagore ni bantu ki? Ese yaba ari abagore be? Barasezeranye n'ibindi bitandukanye? Oya ariko nanone ibi byose nkubwiye si igitangaza, ushobora kuba wabyumvisha ahandi. Njyewe reka nkubwire ibyo utigeze wumvira ahandi ari hose, televiziyo, radio ndetse n'ibyandika. Ibi ntabwo bigeze babyandika. Njye nitwa Kelodie, hanyuma iyi ngiyi ni Kelodie TV. Ndagusaba gukora subscribe kugira ngo byose usobanukirwe. Reka inkuru tuyive mu zindi muzingo twagiye. Amazina nyakuri ni Baritazari ingunga. Uyu akaba yari umuyobozi wa National Financial Investigation Agency. Iki ni ikigo cy'igihugu cya Guinea Equatorial gishinzwe ibijyanye n'umutungo wa leta, gukurikirana bakamenya neza imikoreshereze y'umutungo w'igihugu. Baritazari ingunga byagenze gute kugira ngo yisange yari cyamanye n'abagore 400 bose bo muri kino gihugu? Abagore noneho bakomeye bikomerezwa. Turava ku ba ministri b'abagore tugere ku bagore b'aba ministri. Ibi bimvuze sinzi niba byumva neza. Aba ministri b'abagore ubwo n'umugore ariko rero akaba n'umu ministri icyarimwe. Tukanagera ku bagore b'aba ministri ubwo ni ministri ufite umugore, umugore we akaryamana na Baritazari. Yabaga yamuhaye iki? Ministri w'ubutegetsi bw'igihugu cyangwa se ministri w'ingabo, ministri w'umutekano n'umuyobozi wa polisi n'abandi bayobozi bakomeye n'abagabo barimo na vice perezida. Abangabo bose Baritazari yaryamanye n'abagore babo. Ariko rero bano bagore babo niki bari babuze cyatumye bajya kuryamana na Baritazari? Reka tugaruka ku kibazo kibaze kiti ubundi yakoze iki? Niki kiri gutuma abantu bamugarukaho? Baritazari ingunga nyuma yo kuryamana n'abangabo bose nta nubwo aricyo cya cyonyine yakoze. Biravugwa yuko iki cyaha ubundi cyazamutse kizamukiye ku kindi cyari yakoze cyo kunyereza umutungo wa leta. Mu gukurikirana uyu mutungo wa leta nibwo baje kugera ku mavideo y'uyu mugabo. Ubwo ibi ngibi kugira ngo byumve neza, nyuma yo gukekwa kunyereza umutungo wa leta batangiye kumukora iperereza. Polisi igeze iwe yatangiye kumusaka binjiye mu mashini ye laptop izi zacu nyine, basangamo video 400. Ntabwo ari amafoto, ni video 400 z'abantu batandukanye n'abantu 400. Abangabo bose yari cyamanye nabo. Uwo yari cyamanaga na wese yamufataga video, ikintu cyo yakoze ni nacyo kano kanya gitumye turimo kumuvuga. Ni nacyo cyatumye Baritazari ingunga aka kanya afunze. Arafunzwe rwose, arinzwe n'igisirikare kuko umujinya w'abayobozi bashobora kumwica. Ntabwo ugira ingano. Baritazari ingunga haramutse hatanzwe uburenganzira ngo yicwe, abagabo barenga 400 rwose bamumira bunguri. Icyakora harimo batabyitayeho, harimo nk'umupasiteri yaryamanye n'umugore we. Uyu mugore ubwe yahukanye aracika kuko ngo umugabo we rwose ibye ko ari umuyorokore, ubundi yakaba yamumize bunguri. Reka twongere twibaze ngo ni bande baryamanye? Abagore yaryamanye nabo. Reka duhere ku mugore wayoboraga Minisiteri y'Uburezi muri kino gihugu, nawe yaryamanye na Baritazari ingunga. Uyu mugore byagenze gute kugira ngo baryamane? Dore ko inkuru yatangiye. Ubundi Baritazari ni umugabo ufite abana b'abahungu n'abakobwa benshi kandi beza, akanagira umugore ubabyara ubwo ni nyina, umugore mwiza cyane. Abantu bakomeza bibaza bati iki cyatumye Baritazari ata umugore we yarangiza akajya kuryamana n'abagore rwose batanarusha ubwiza umugore we? Ni irari ry'imibonano mpuzabitsina rikabije yari yifitiye. Abandi banavuga yuko yaba ari indwara, ariko ibi ntabwo ari byo turiho. Turacyagaruka ngo ni bande yaryamanye nabo. Nahereye kuri uyu mugore wakoraga muri Minisiteri y'Uburezi. Uyu mugore muri Minisiteri y'Uburezi rero byagenze bite? Baritazari ingunga umwe mu bana be bagize ibibazo mu bijyanye n'amasomo. Baritazari yeregeza kuri Minisiteri y'Uburezi ajya kubaza iby'umwana we. Reka wenda dutekereze yuko kino kibazo yari ikibazo cy'amanota wenda atarasohotse cyangwa se agashinjwa gukopera atarabikoze. Baritazari nk'umuntu ukomeye cyane ati reka nigerere imvuga n'umuyobozi wa rebu amfashe umwana wanjye bigende neza. Yerekeza muri rebu yo muri kiriya gihugu cya Guinea Equatoriale, reka tuyite
jebu cyangwa se irindi zina kugira ngo byumve neza. Akimara kugira angaya yasanze umugore mwiza cyane, umugore usa nabike nk'uri kureba kuri aya mafoto nyine. Akimara kumugeraho uyu mugore ati muhawe ikaze muri rebu, turabafasha gute muri za serivisi nziza zuje umuco twatojwe mu bihugu byose bya Afrika. Uyu mugore mu kumuha serivisi neza umugabo yarashimye, ariko rero atahana nomero ze ati n'ikindi gihe nagira ikibazo nareka kwirirwa nza nkaguhamagara ukamfasha. Umugore ati rwose nta kibazo, byumva bamuhereza nomero byihuse cyane. Baritazari Engunga yatwaye nomero atangira kujya hamagara uyu mugore kenshi gashoboka. Ibi nkubwira ni ubuhamya uyu mugore yitangiye ubwe yabutanze ari mu buhungiro, avuga yuko bakomeza bakamusengera bakanamusabira imbabazi umugabo we kuko ngabo zamufatira bose zamuhitana. Nyuma y'uko izi videwo zijya hagaragara, umugore reka dukomeze n'inkuru ye, abwira Baritazari ati nta kibazo nomero yanjye wayifata. Baritazari rero afata nomero arangije atangira kujya amwandikira rwose n'ibitajyanye n'akazi. Nyuma yamusabye guhura nawe batangira kuryamana bitewe n'amadeni uyu mugore yari arimo. Reka inkuru twitindemo cyane, twikomereze n'abandi bagore. Baritazari yari inshuti y'umupasiteri ukomeye muri kino kigugu, wari ufite urusengero rukomeye cyane rukunzwe. Iri dini ry'uyu mupasiteri rirakunzwe cyane. Uyu mugore rero w'uyu mupasiteri Baritazari yabasabye kubabyara umwana muri batisimu. Ati nta kibazo wamubyara rwose. Nyuma yo kumubyara yabaye inshuti n'uyu mugore, umunsi umwe aza yakamejeje ati ndivuze yuko wamfasha rwose, umugore wanjye nta kinyikoza mu buriri aramunga, ntitukibasha kunoza amabanga y'abashakanye. Uyu pasiteri ati icyo kibazo ariko nakigufasha, umugore wawe kuki ari umwana mubi koko, ubusa arumva uzabahuta. Umugabo ati ni ukuri kandi nanjye sinshaka kujya n'ukuri, ntabwo nshaka kujya kugura indaya kame mu mugabo nkanjye wiyubashye nagura indaya koko. Umugore yumva rwose ni ubufasha, aramufasha bakora imibonano mpuzabitsina. Kuva ubwo Baritazari abigira akamenyero, akivuza yuko baryamana saa sita, saa saba za mu gitondo n'iza nimugoroba. Ubwo ndavuga buri murota ashaka yuko bagira ibyo bakora. Ubu barabikoze, barabikora rwose kuva ku wa mbere, babikora inshuro nyinshi zitagira umubare, kugeza ubwo nawe yamufashe amashusho. Aya mashusho yayamufataga amubwira yuko ngo ari ayo kujya yishimisha ku giti cye, akanareba ibyo yakongeramo kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza. Umugore nawe ati oya rwose nta kibazo, kuko yatekerezaga yuko Baritazari ibatabishyira hagaragara kuko nawe ubwe yaba yisenye. Uyu mugore rero yabaye ahangaha igihe kiza kugera amabanga ajya agaragara, ubwe ahita yifata ahunga umugabo we kuko yitekerezaga yuko amufashe yamuhitana nyuma yo kumwicira izina bigeze aha. Aba ni bamwe mu bagore babashije kugaragara bakamenyekana ndetse bakanemera ibingibi nyuma yuko amafoto yabo ajya agaragara n'amavideo bari kuryamana na Baritazari. Hanyuma reka tugaruke ku nkuru ya nyuma y'undi mugore watanze ubuhamya. Abandi bo ndaza kubabwira mu ncamake. Uyu mukobwa ati nakoraga mu kigo Baritazari yari ayoboye, ubwo iki ngiki ni National Financial Investigation Agency of Guinea Equatoriale. Uyu mugore ati Njyewe umunsi umwe Baritazari yarampamagaye ampamagara mu biro bye. Nyimara kwinjira nabonye ukuntu yari yambaye imyenda yankururaga mu buryo budasanzwe, imyanya y'ibanga igaragara kandi ari minini mu buryo budasanzwe. Baritazari yambwiye yuko narekera kumureba ahubwo nkaza ko yanshimisha ngo mu buryo budasanzwe. Twatangiye kuryamana kuva ubwo ngubwo Baritazari nkanazana inshuti zanjye tukaryamana turi benshi, mbese twakoraga urukundo mu buryo bwihariye. Baritazari ngizi nkuru z'abagore babiri batatu bamaze kugira icyo bavuga kuri ibi. Undi mugore we yamaze kwiyahura, yapfuye ku munsi w'ejo yiyahuye kuko yarebye iby'iyi nkuru akabona ntabwo yazabicikira ntacyo yazabivugaho, ahitamo kwiyambura ubuzima. Ariko se reka twibaze ngo ni izihe ngaruka byagize kuri Baritazari. Baritazari kano kanya ingaruka za mbere, izina ryarangirijwe, umugore we yahuye n'ihungabana, abana be nabo rwose ababashije kumenya bakuru nta kabuza rwose bari mu gahinda. Ariko rero reka tugaruke kuri Baritazari, yahise afatwa atabwa muri yombi. Nyuma yuko gatoya nyuma yuko atawe muri yombi, inkuru abayobozi basabwe kuzivugaho, umuyobozi mukuru wa leta yagiye agaragara asaba imbabazi abaturage mu izina rya Baritazari. Ati mu izina rya leta ati uyu mugabo abumwe agatukisha bose, atwambitse isura mbi, mutwihanganire. Atariko rero nanone umugabo gukorana imibonano mpuzabitsina n'umuntu wujuje imyaka atamufashe ku ngufu babyumvikanye nta cyaha kirimo abisobanura atyo. Nyuma rero undi muyobozi nawe yaje aratangaza ati
kuryamana n'abagore b'abayobozi bakomeye cyane no gutesha agaciro igihugu ni no kukigambanira ibi ngibi ntabwo bikwiye kwihanganirwa nibwo baritazari yahise afatwa arafungwa ni mu gihe kandi mu bagore baritazari yaryamanye nabo harimo n'umugore w'umuyobozi wa polisi ku rwego rw'igihugu uyu muyobozi yavuze yuko baritazari azapfa yicuza ibintu yakoze byo kumusambanyiriza umugore aka kanya uyu mugore w'uyu muyobozi yahise yahukana arahunga uyu muyobozi rero ari mu gahinda gakomeye cyane undi muyobozi nawe baritazari yaryamanye n'umugore we ni umuyobozi cyangwa se ministri w'ububanyi n'amahanga uyu nawe yatangaje yuko azica baritazari gusa amagambo yavuze abaturage bakomeje kuvuga yuko atari amagambo yakabaye yaravuzwe n'umuyobozi bityo yuko nawe akwiye gukurikiranwa mu buryo bwihariye atazagira icyo akora kibi kuko yanavuze yuko aramutse abonye baritazari cyangwa se umugore we gazakora ikintu atazigera yiyababarira harimo kwica umugore we no kwica baritazari icyarimwe reka twikomereze twibaza ngo ese ni zingaruka byagize kuri bano bagore aba bagore benshi basanzwe n'abagabo babo barabirukanye abandi nabo barijyana bo ubwabo iki kibazo bikaba byemeza yuko kizakurikirwa na divorce nyinshi cyane bitewe n'uko uyu mugabo nyine yakoze ishyano ibyo yakoze n'amahano hanyuma nanone turimo kwibaza ngo ese ubundi baritazari aka kanya arimo kwifurizwa iki cyangwa se iki cyaha cy'umuhamya yahanishwa iki baritazari cyaha cya mbere kiramutse kimuhamye ubwo ndavuga ikijyanye no kunyereza umutungo wa leta yahanwa ikindi nanone baritazari bikekwa yuko kubera kuryamana n'abagore 400 yaba yarabugiye abatera indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina iki cyaha gihamijwe nabwo yagihanirwa nguwo baritazari engoga niba akomeje kugenda ubona amafoto ariwo baritazari nyuma ukabonaho umubare 400 ugomba gusobanukirwa yuko uyu ari umugabo waryamanye n'abagore 400 biganjemo ibikomerezwa abaminisitirikazi ndetse n'abagore bakomeye cyane barimo n'umugore wa pasiteri ukomeye muri kino gihugu nguwo baritazari ibindi biza kugenda bigaragara ibijyanye n'urubanza rwe n'ibiri buze kubabaho cyane ko abantu benshi bari kwemeza yuko baritazari ashobora kwicwa yarangiza akabeshyerwa kwiyahura ibindi byose biza kugaragara nge ndaza kubikugezaho ni twaye Ticktok hanyuma gaha ni kuri kelodie tv mukomeze kugirwa na gahunda tubagezaho